tubahaye ikaze mu kiganiro Menya guteka aho uyu munsi tugiye kureba amafunguro agiye atandukanye ariko mu nyemerere tubanze duhere kuri keke aho tugiye kureba ngo se keke ikorwa ite muraza kureba ese nubuhe bwoko amatsiko yose mufite araza gushira njyewe tugiye kubana mu kiganiro numufasha Fabiola uko mubibona twamaze kugera mu gikoni mu kigo cy'amashuri Lycée Ruhango Ikirezi hanyuma ndasaba chef uyu munsi ngo abanze atwibwire babita bande uyu munsi ndabona dutegura ibintu byinshi bigiye bitandukanye ese tugiye gukora iki cyangwa se turakoresha ibiki mu gutegura ibyo tugiye gukora uyu munsi turateka keke keke zigiye zitandukanye zifite amazina atandukanye bitewe na n'ibizigize umunsi rero keke twahisemo kugira ngo dutegure yitwa tea cake tea cake nta mazi turi bushyiremo oya okay tea cake nta mazi ajyamo ngo tugize tea cake tea cake igizwe n'isukari ingiyi ndi brown ubuntu itari umweru igizwe kandi na margarine ikaba iza kuba igizwe n'amagi igizwe n'ifarini kandi nanone igizwe na baking powder chapa mandazi benshi niko bayizi mandazi benshi bakunze kwita chapa mandazi bamutse ariko na baking powder rimwe na rimwe hagiye ujya ku isoko kabana ashaka baking powder abantu bakabiyoberwa ariko ni chapa mandazi cyangwa se baking powder ko tuyikoresha mu baking hanyuma nibyo ngibyo gusa yego nibyo ngibyo tuza gukoresha mu gutangira kuyikora rero dufite ibikoresho ino atikeke yacu turaza nitumara kuyikora turaza kuyotsa mu ifuru ifuru yacu igomba kuba ifite dogere 180 yego kugira ngo tuzimenye neza rero of course hari ifuru ziba zifite aho ushobora kuba wabiregera ukabibona ako kugira ngo ube ubyizeye neza ufite thermometer yego ino thermometer iyo umaze gucana ifuru yawe uyishyiramo kugira ngo urebe dogere ibifite ikindi tuzakoresha nk'igikoresho rero turaza gukoresha iki gikoresho nicyo kuvangiramo yego ushobora kuvangira muri iki gikoresho ushobora gukoresha iki ngiki yego gikoreshwa umuriro uracomeka wangiza ugacana umara gucana ukavanga yego bituma bikorohereza akazi mu gihe uri kuvanga ushobora no kudafite ibintu bikoresho byose ukaba wakoresha umutozo ndakeka abantu bose bazi umutozo yego gusa icyo gihe urimo gukoresha umutozo urumva imbaraga ukoresha igihe ukoresha ntabwo kiba kingana nk'iyo wakoresha iyi mashini yo kuvangiramo cyangwa se akamashini ako gakoreshwa mu cyari ko n'umuriro ko kuvanga yego aha hanyuma nyuma yaho ngaho tugiye kukona gukora keke ese iyo keke hari isukari ariko ntago tuzi ngo turakoresha inusu ntago tuzi ngo turakoresha ikiro dukoresha kandi tingana gute mbere na mbere tugiye gukora keke cyangwa se ibindi bintu byose ari ya intoza ibyo kurya biva ku mafarini akenshi tubanza kupima yego niyo mpamvu aha ngaha dufite n'umunzani kugira ngo dupime n'umunzani w'amagarama yego ariko ukorera nka keke nini cyane ukoresha ibiro bakoresha umunzani w'ibiro umunzani rero turabanza tukawucana tumara kuwucana nk'iminzani yose bisanzwe tugafata ikintu tuza gupimiramo iyo tugiye gushyiraho ikintu tugiye gupimiramo urabona nk'ubu amagarama arazamutse yego urabanza ukawukatira ukawushyira kuri zero iyo ushyize kuri zero ni ukuvuga ngo aka ngaka nta kintu kari kubara kugira ngo kataza kutwicira ibipimo byacu turabanza rero dupima isukari uyu munsi twashatse ko dukora keke ivuye mu ifarini y'amagarama 500 cyangwa se ushobora no kuvuga inusu yego ubwo rero iyo ufashe amagarama 500 y'isukari ushyiramo n'amagarama 500 ya bata ni bata cyangwa se marigarine yego cyangwa urangije ugashyiramo n'amagarama 500 y'ifarini ibyo bipimo tumaze kuvuga ushyiramo amagi 10 yego warangiza ushyiramo amagi 10 ya chapa mandazi yawe cyangwa se baking powder ushyiramo grama 10 yego kuvuga ngo niba ushaka ikiro uragenda wongera yego niba ushaka ibiro wongera ni ukuvuga ngo dukoresheje nk'ikiyiko kiriya kinini twakoresha chapa mandazi ingana iki
Ikiyiko kino gisanzwe dukoresha mu rugo yaba kurya ugiye gukoresha chapamandazi tuvuge ntago umuntu afite umunzani yego duhereye ku isukari isukari ko mbona ikomeye ntishobora gutuma keke iza kuba iri mu tuntu twudu akibazo ye tuza kuvanga gutya ino mashini yabivanga yego yes murabibona rero ko ibingibi ari byo turimo turakoresha mu kuba twategura keke turi bukore uyu munsi niyo mpamvu tubabwira ngo mukomeze mukurikire ikiganiro menya guteka murebe ngo ese biraza kugenda gute benshi bafite amatsiko benshi babona keke muri botike cyangwa se handi yagiye hatandukanye ariko mu byukuri batazi uko babikora niyo mpamvu tugiye kureba ngo ese bari kubikora gute kugira ngo nawe uri mu rugo ushobore kuba wabyi yego breba isanzwe bagura muri botique iraza kubiryoshye ese tugereranyije ibi bintu turimo turakoresha keke iri buboneke yaba yahaza nk'abantu bangana iki benshi nk'icumi barenga wow bitewe na morso cyangwa se bitewe n'icyo wagiye ukatamo nayo ni grama 500 uko twabivuze yego kimwe kirakomeye ikindi nacyo urabona ko kimeze nk'amabuye biraza kwivanga neza neza biraza kwivanga byose kuburyo utaza gutandukanya isukari na margarine ni ukuvuga ngo umuntu uri gukoresha nk'ibase n'umutozo tuvuge niho arimo aravangira ibintu ahangaha yabanza akita avanga ibindi bibi byonyine tape ya mbere kuvanga ibindi bibi gusa ukaba wizeye neza ko byivanze neza nta kibazo yego ahangaha rero amara kuwufunga turashyira reka dufungura kugira ngo byivanze kiyo rero tugiye gupima noneho ifarine yacu nkuko twabivuze nayo turapima amagarama 500 inusu iraza guhaza ba bantu wambwiye barenga icumi cyane rwose nta kibazo inusu y'ifarini ubu ngubu imaze kuba yakuzura tukaba tugiye gupima grama icumi za chapamandazi ibintu byose birasaba gupima ibintu byose bisaba gupima turabanza turegere nanone wa munzani wacu kuko dushyizeho icyo tutari twashyizeho mbere uritonda kugira ngo utaza kurenza kuko umuntu wo arakoze iyo nteko aba afite uburyo yagiye akuyobora kuzayikora iyo udapimye neza rero ushobora kuba uburyo washakaga mu byo ugiye guteka atari bwubona hanyuma tugarutse kuri bino bikiri kwivanga ese bifata nk'iminota ingahe kugira ngo uvuge ko neza neza byamaze kuba byivanze nta na kimwe kitivanze n'ikindi biterwa n'ingano buriya nashyizemo nk'ikiro ntabwo biza kwivanga vuba nk'uko nashyiramo inusu ushobora gufata nk'iyi nusu ushobora gufata nk'iminota 20 byivanga kuko birivanga cyane ku buryo isukari udashobora kongera kuyibona cyangwa ngo ube wakoreraho mvu akantu k'isukari irivanga neza ikivanga n'iriya marigarine cyangwa se wakoresheje bata ikivanga na bata ku buryo udabasha kubitandukanya hari abantu bakunda amata akaba yumva no muri keke yashyiramo amata ese uramutse ushyizemo amata ntiwaba wishe inteko yashyizweho
izijyamo mata nazo zirahari ariko noneho itikeke yo it's not nta bwari ngombwa kuba washiramo amata yes ubu noneho turi gushiramo chapa mandazi yego turi kugira chapa mandazi yifasha kubyina numusemburo eh numusemburo amagi ndabona ariyo dusigaranye yonyine agune 10 nayo urayamena nyuma iyo ugiye gushyiramo ugenda ushyiramo igi rimwe nagwe shyiramo rimwe yose kushaka kuyasukamo yose uruvange urimo kuvanga bigahita bicika nk'amazi cyangwa se akazamo ibintu bimeze donc bitivanze eh byacikaguritse niyo mpamvu ugenda ushyiramo rimwe turajya dushyiramo hari iri amashini irabikorogana ubu kugeza ubu ibikoresho byose bisabwa kugira ngo dukore ya tikeke yacu turabifite ahangaha ikiza gukurikiraho ni kugenda dushyiraho tuvanga bitewe n'icyo tugezeho ibi ngibi nimara kwivanga ya sukari nkuko twabishyizemo ya sukari na bata nimara kwivanga ikindi dukurikizaho turakurikizaho amagi rimwe hanyuma turafata ino farine tuvange na chapa mandazi yacu nayo tuze kubishyiramo byivanga niturangiza turaza gushyira ingiyi nicyo botsaho mu ifari muri mwifuro hano hari urupapuro twifashisha ni urupapuro rwifashisha iyo ugiye kotsa keke yawe urupapuro rero ushobora kuba utarufite iyo utarufite rumeze gutya iyo udafite urupapuro rwawe ushobora gukoresha aluminium foil iyo udafite aluminium ushobora kuba wafata aho ugiye kokereza ugafata bata ugafata na kare ya karoso dukoresha mu bintu bya patisserie ugasigaho kugira ngo birinda kugira ngo ibe yashirira hanyuma rero ugasigaho ya bata yawe wangiza ukaza gusukaho rwa ruvange hanyuma wa muntu uri mu rugo adafite ifuru ese byashoboka ko ashobora kuba yakora iyi tikeke yayikora ariko ntabwo byoroshye neza ashobora gufata imbabura niba ari yatekaho agashyiraho amakara menshi agacana urumva aho ngaho kugira ngo uze kumenya ingano ya temperature ntabwo biza kukorohera ariko ushaka kuyifashisha ugashyiraho amakara menshi wanyuze ugafata agasafuriya ugafata isafuriya nini tugufasha isafuriya ebyiri inini cyane ukayishyiramo nk'umucanga ugashyira kuri yambabura umucanga amara gushyuha ubwo wakoze wegeje nk'uko nshobora kugeza ino farine nk'uko nshobora kugeza ino farine gutya urugero uyu ni umucanga ukawegezayo gutya wamaze gushyuha hanyuma wamaze gusuka rwa ruvange rwawe mu gasafuriya cyangwa se akandi kantu niba ari n'agasorori ugiye kuba wakotsamo ukaza ugatereka muri ya safuriya nini cyane irimo wa mucanga wangiza ugatereka ku mbabura ariko amakara ukagira ukayakuraho kuko wa mucanga ubamaze gufata ubushyuhe ibyo byagufasha ya nizere ko rero ba bantu badafite ifuru bavugaga ko batakora tikeke bumvishe ubundi buryo bashobora gukoresha kugira ngo nabo bumve ibyiza chef wacu uyu munsi yaduteguriye hanyuma ibingibi ntago biranoga ntabwo biranoga iyo birebye nko nayibabwiye urabanza ukareba yuko byivanze neza cyane n'agasukari gakeye iyo tugeze ahangaha rero tubanza gushyushya ya furu yacu hanyuma mu kuyishyushya kuba ko tuza kotsa kuri dogere 180 turashyiramo kano gatermometre kugira ngo tuze kubasha kumenya dogere 180 zageze noneho ndabona bimaze kwivanga neza hakurikiye hiki kugeza ubu ngubu tugiye gushyiramo amagi noneho tukagenda dushyiramo igi rimwe kugira ngo ya magi yacu arangirize hanyuma ngize ikibazo urambwiye ngo turagenda dushyiramo igi rimwe ese turakoresha umuhondo gusa cyangwa n'umweru turaza kuwukoresha turakoresha umuhondo yose amagi yose turayashyiramo kugira ngo wenda ubirebe ushobora kugabanya gatoya nkakwereka umuntu akamenya ngo ese ndashyiramo amagi bigenze gute kugeza ubu ngubu urabona ko byivanze ni umwanya wo gushyiramo amagi amagi rero nayo ntabwo tuyashyiramo twarekeye aho kuvanga tuyashyiramo si bikivanga ariko noneho tukagerageza kugabanya umuvuduko w'ino mashini mbere hano niba twari turimo turakorera muri gatanu tukaza tugashyira muri kane hanyuma tukaza kubona gushyiramo amagi uri gukoresha intoki urumva niba wakoraga vuba vuba nawe uragerageza kurwanya umuvuduko ugende ugire gake gake
iyi mashini yacu ifite akakantu kwe tuza gucisha ntabwo tuza gufungura ariko noneho wenda utari gukora mu mashini nawe wagenda ushyiramo igi rimwe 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 ubu ntibigoye gufata umwe ndabona rimwe ryijya ndagenda rikizana rimwe ryishyiramo rikishyiramo urarindira nagusukamo buri kanya urindira kanya gato yarimwe rikivanga ugasukamo n'irindi ugasukamo n'irindi ibyo no kugira ngo twirinde kuba byahita bicikagurika no kugira ngo twirinde ko twasukiramo rimwe bigahita bicikagurika amagi muri keke araza gufasha iki ese no kongera uburyohe bimeze bite nkuko wabonye nako twashizemo amazi aya magi rero urabona nayo ni liquid araza kudufasha kugira ngo ya farini yivange neza na n'uruvange rwa rw'isukari na margarine twashyizemo bize kwivanga neza ubone ko ari n'ikintu gifashe bisukika ariko bifashe nta majya arimo ntabwo ya sukari na margarine byabasha kuvanga iriya farine si cyo gusa kandi kuko tubizi amagi nayo abamo intungamubiri niyo mpamvu twakoresheje amagi hanyuma hari abantu bakunda gutubura akavuga ati ninkiramo amazi nibwo keke yanjye iri bube nini ese nibishobora gutuma ahubwo keke idakomera babivuze neza ko ari ugutubura babatubure nyine urumva cyambere wa mumaro wa maji yizantunga mubiri nabo zibonetsemo ikeke irashobora gushya ariko kandi n'uburyohe bwayo warariye kuri iyi ngiyi itarimo amazi cyangwa se itarimo ibindi ukarya niyo ngiyo ushobora kubitandukanya kuko kuryohe ntabwo bari bumwe kwishyiramo yose turasaba yuko tumara nk'inota nk'itatu kugira ngo amagi nayo yivange neza na rwa ruvange rw'isukari ndetse na margarine nyuma icyo tuza gukora ni iki hano dufite shapamandazi yacu za grama icumi turazivanga n'ifarini wasanga hari abantu bari bibagiwe ko iyi farini tutaranayishyiramo byashoboka ariko iyi farine niyo ni etape ya nyuma ushyiramo ni kuvanga ifarini nicyo cyanyuma ukora ubanza ugashyiramo bya bindi biza kuvanga ifarini igafata kuko urumva ushyizemo ifarini byavanga gute si yes nizere ko rero babandi batekerezaga ko dushobora guhera ku ifarini tuvanga bamaze kubona ko ahubwo ifarini iza nyuma y'ibindi byose hanyuma nyuma yaho turaza kureba ngo ese igipondo kiri buboneke kiraba kimeze gute kugira ngo nawe nubikora uri mu rugo uzabashe kumenya niba ugikomeza cyangwa se niba uri ubucyoroshye ikiganiro nimenya guteka tukiri gukora turi kurebera hamwe uburyo dushobora gukora tea cake amagi yamaze kwivanga neza tugeze mu gihe cyo gushyiramo ifarini ifarini nayo ntabwo duta dusukamo yose tugenda dushyiramo gake gake byivanga gake gake byivanga ibyo biraza kudufasha kugira ngo ya farini yacu yivange neza na rwa ruvange twamaze gushyiramo imbere nibyo tugiye gukora byo biraza gufata iminota ingahe iminota mikeya iminota itanu iminota itanu nyuma yuko dushyiramo ifarini nabonye bidafata amafaranga menshi mu by'ukuri kugira ngo ushobore kuba wakora iyi keke ntabwo bifata amafaranga menshi cyane kandi ikindi kintu nk'inyungu nuko ni wowe wayikoreye uzi ukuntu yakozwe uzi isuku yayo uzi ukuntu wabyikoreye si kimwe nuko ugiye kugura ibindi bintu si ukuvuga ngo abandi babitegura nabi ariko iyo wikoreye ikintu wowe uzi uko wagitetse uzi uko wabigenje uba wizeye neza isuku yacu aha ubu noneho twategereje iminota mwari mwatubwiye ubu ngubu igipondo nizere ko cyabaye tayari ubu igipondo cyamaze gufata neza cyafatanye cyamaze kunoga tugiye kugikuramo igisigaye no kujya kukotsa cyangwa se kubekinga turabanza dufunga imashini yacu tumara gufunga imashini yacu turazamura kugira ngo bitaduhombya turakuraho neza tuno tuba twagiye ku ruhande ndabona kimeze neza rwose nta kibazo kiba kiryohereye ya sukari twashyizemo ni byiza ko wabikorera kure y'umwana
Nanjye kubera ukuntu mbona gisa neza nanjye uhansize wasanga nariyeho. Wow. Kirasa umuhondo nake kugongira bisa umuhondo mo imbere. Yego. Ni isukari yari ifitemo akantu k'umuhondo. Wow. Yagaragara neza. Nizere ko abadukurikiye babonye ko byatangiye kuryoha tutaranashyira mu ifuru. Byatangiye kuryoha ugerageza kugira ikintu ugiye kotsamo ugasanga ugira ugakuriza hose kugira ngo itaza gushyirengamye. Yego. Ese ntago tugeze wenda tuvuga ngo turashyira ku zuba ntago iri bubyimbe iraza gushingana gutya. Impamvu twamaze imbere na mbere kubanza gucana ya furu yacu harimo ubushyuhe. Tumaze gukubitana n'ubushyuhe irabyimba. Irabyimba kubera ya baking powder twashyizemo kandi ariya magi ajya abyimbisha. Iraza kubyimba niyo mpamvu yujuje cyane. Yujuje ishobora kubyimba kikazamuka kikarenga ikintu ugiye kokereza. Niyo mpamvu rero ushyiraho nkeya ukaza gusiga n'ahantu bibuze kubyimbira. Hanyuma uri umuntu ukoresha imbabura isanzwe uri mu rugo. Si byaba byiza ko iki gipondo ubanza ukagishyira ku zuba kugira ngo. Oya, ntabwo banza kugishyira ku zuba kuko nk'ubu nkirekeye n'aha ngaha urabona ya magi y'amavuta bisa nk'ibiyaga. Yego. Niyo mpamvu tuta tukijyana iyo byise gishyuha bikubitana bwa bushyuhe niko bihita biza bigafata bikabyimba. Kandi nawo muri mu rugo yagiye kotsa kuri ya mbabura nayo ya safuriya twavuze ishyushye agiye guterekamo. Yego. Biraza guhita bikimbiramo. Ikintu cy'ingenzi nakubwira kugeza aha ngaha ni uko iyo umaze kujya kotsa ino keke yawe ugashyira muri niba wokereza mu ifuru cyangwa se niba ugiye kokereza aho ugiye kokereza wenda mu gasafuriya kwa kundi twabivugaga mbabura uraza kwirinda niba ari mu ifuru wirinde kuza gufungura ifuru yawe kuko nk'ubu kize mu ifuru birashyushye utangiye kubyimba nifungura ifuru akagakarazamo nikazamo irahita imanuka yose. Okay. Ntubibuke ntunamenye ko hari ikintu washyizemo uhita imanuka ukagira ngo nta kintu washyizemo kubera bwa bushyuhe bwo hanze buje bugakubitana nayo. Biba byiza ko rero iyo ushyize mu ifuru wirinda gufungura itarabyimba cyangwa se ngo ubone ko itangiye kuzana irindi bara rya kwa kundi iba yatangiye guhindura isura. Wirinda rero kugenza gute ko ubukonje bwo hanze ushobora kugenza gute ushobora guhura na ya keke yawe wamaze gushyira mu ifuru. Nizere ko rero mwabonye ibisabwa byose kugira ngo tubashe kuba twakora tea cake. Mwabonye ibyo twakoresheje kugira ngo dukore iyi tea cake. Mwabonye process yose cyangwa se inzira byaciyemo kugira ngo tugere kuri iyi saha aho noneho tujyanye mu ifuru. Nyuma y'ifuru murumva biri buze kuba bimeze gute. Keke namaze kubona ko iri bube isa neza kuko ubonye ukuntu igipondo cyayo cyasaga. Mwabonye ko rwose keke nayo iza kuza imeze neza. Nyuma y'iyo minota rero batubwiye hagati ya 35 na 40 turaza kureba keke yacu ngo ese byagenze gute. Ngiye ukibagezaho ikiganiro n'umufasha Fabiola. Aha ubu noneho turagarutse ariko ntago ngarutse njyenyine ahubwo noneho tugarukanye na ya keke twategereje hagati y'iminota 35 n'iminota 40. Ni keke iri bube ikeye niyo mpamvu. Wow. Hehe. Keke irakeye, keke ndabona ishobora no kuba iryoshye ariko ndabanza numve ninsanga ibishye ndahita mbivuga. Ninsanga inaryoshye ndahita mbivuga. Gushya yahoze ubungubu twahaye iminota mikeya yo guhora turayikata dukoresha kino cyuma. Kino cyuma bakita ni icyuma gikata imigati. Turayikatiraho rero turazana cutting board. Biba byiza iyo ukoresheje cutting board y'umweru cyangwa se akantu ko gukatiraho ariko niyo utanayifite ikintu cyose wakatiraho nta kibazo. Turabanza dukureho tuno tuntu two hejuru kugira ngo tuze kuyiha isura nziza cyane kurutaho. Turadukata twitonze. Abantu bari kubireba batagiye kuyirya mbagiriye impuhwe. Bihangane. Ariko nabo barateka iyabo ko bamaze kubigisha. Iyabo bamaze kubibona. Yego. Twayikura kuri runo rupapuro rwayo. Yego. Twitonze. Tukayishyira kuri cutting board.
hanyuma tukarwomoraho ruhita ruvaho nta kibazo uru rudufasha kuba keke yashitashirira rurayirinda kugira ngo idashirira utarufite watubwiye ko ushobora no gukoresha aluminium utarufite wakoresha aluminium cyangwa se ukaba wakoresha wasiga amavuta aho ugiye kokereza mukwirinda ko ishirira mukwirinda ko yashirira hanyuma mu bintu twashyizemo hari breba hari amagi ese nta kiba cyumvikana cyane ugereranyije n'ibindi twashyizemo ikintu kiba cyumvikana cyane nda nk'umu keke asanzwe ni sukari umvamo isukari ariko yuzi wa bwa buryo he bwa breba uzu buryo biki byose ushobora kubyumvamo yego hanyuma hari abantu baba bafite ibibazo nka diabete ese iyi keke nishobora kuba yabagiraho ikibazo kuko cyane cyane twabonye ko twashyizemo isukari igera ku nusu abantu bari kuri regime batafata ibintu by'amasukari iyi keke ntabwo rwose bayifata yego nuvuga ngo niba ugiye n'ahantu ugiye nko muri hoteli cyangwa se ugiye muri resitora ukabona kuri menu ukabona ko hariho tea cake cyangwa se n'ibindi by'amakeke wakagombye kubizi neza ukamenya ibiyikoze ariko bibaye byiza ko ngubu bamwe bamaze kubona ibiyikoze icyo gihe ntuzayisabye kubera kirimo isukari yego tugeze kuri etape yo kuyikata kuyikata nabwo nibisanzwe ukata uko ushaka bitewe n'uko ubishaka wowe uduce ushaka uburyo dushakamo wamara gukata rero bitewe yenda niba ariyo ugiye kwirira mu rugo wakata kinini wakata gito it's okay ariko niba ari nk'ahantu ni muri resitora nabo bafite standard cyangwa se bafite uko bagenderaho bakavuga ati umuntu niba yatse turamuha utumorose tungahe tumeze tungana guti kugeza aha ngaha rero iyi ni keke yacu ingiri tikeke yacu mushobora gutestinga nshobora kubazanira saviyete cyane rwose abantu rero batangiye kugira amerwe ubu ngiye kubumvira noneho numve ngo ese ya keke twakoze imeze gute ndabona saviyete rwose hano yahageze nari nakarabye n'intoki nari kuzikoresha ariko reka nkoresha saviyete numvire abantu ngo ya keke twakoze imeze gute iraryoshye cyane hanyuma ndamutse ndi mu rugo urabona twakoresheje inusu y'ifarini nshobora kuba ndi mu rugo mfite umuryango munini cyangwa se abadukurikiye kuri televiziyo akaba yakora keke nini iruta iyi ngiyi twakoze ese iyi keke ishobora kumara iminsi ingahe ku buryo uvuga ngo na nyuma y'iminsi itatu cyangwa se ibiri izaba igifite ubuziranenge iyi keke nuyishyira ahantu muri room temperature cyangwa uyishyize nk'ahangaha bisanzwe ushobora kumara iminsi ibiri gusa uyu munsi n'ejo gusa ariko nuyijyana ukayishyira muri fridge urashobora kuyimarisha iminsi ine cyangwa se iminsi itatu yego aha nizere ko rero abadukurikiye mwese mwabonye tea cake uburyo ikorwa ndetse nabumviye n'ukuri iyi keke iraryoshye iyo nsanga ibishya nari kuyita mbivuga ariko reka ngushimire cyane ko watetse ibintu biryoshye cyane yego namwe murakoze cyane yes reka nshimire rero n'ishuri ariryo lycée de Ruhango ikirezi badufashije mu gutegura ifunguro ry'uyu munsi nkomeza no kubararikira gukomeza gukurikira ibindi biganiro byiza BTN TV yabateguriye ikiganiro twari turimo nimenya guteka naho njye wabagezaga ikiganiro numufasha Fabiola Imani barinde